ushaka kubaho unyura mu gisaba ariko ntusebe saba abantu baranyumvise uca mu gisaba ariko ntusebe tumira Yesu mu buzima bwa ariko ndashimira Yesu ubuzima bwose arimo ndafashijwe ubuzima bwose arimo aburinda gukorwa baba kabana ngo ikigeragezo kiracahari naho wayagikoza yiyicariye yagihereye muri fonda yagihereye muri fonda sio ibyawe Yesu abihere muri fonda sio kandi ategeka yiyicariye ategeka yiyica ufite abantu bakwiteze ariko reka nkubwire umubare w'ibanga wo kunesha bakwiteze reka mpanure ni ugufata Yesu ukamucengeza mu buzima bwawe Yesu nibyo sumufite ntacyo wabasha gukena tugiye iwacu mu ijuru abacuranzi bananiwe se gusingiza umucunguzi Hallelujah, hallelujah. Munyemerere dukomere imana yacu amashi mwayivugiriza n'impundu niba nacyo bitwaye hallelujah reka mbasabe mwicarire shima imana yabanye natwe twese shima imana yandinze namwe ikabarinda Imana ihabwe icubahiro nshimiye umushumba w'itorero hamwe nabo afatanije nabo kuyobora bampaye ikaze nanjye nari bifurije mu bwami bwo mu ijuru abantu bose tugiye kubana muri uyu mwanya batuyeho umugisha uturuka ku mana data mwagize neza kuza birashoboka ko hari abantu bambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana bane hanyuma ndi umukristo mu itorero rya DPR ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali ndashimira Imana yangize uyu nguyu ndi we kandi ikomeje kubana nanjye Narimvuze ngo ndashimira Imana yangize uyu nguyu ndi we. Nta muntu wari kubishobora. Nta miryango nta mashuri. Nanjye nzaba mu mahema yawe ibihe bidashira. Manishimwe. Nishimiye kubana namwe mu iteraniro ry'abera aha ntabwo ndavuga ngo ndi umushitsi maze kuba umusango hanyuma kubera kubakunda no guhora mbazirikana uyu munsi ntabwo naje njyenyine hari umushitsi nabazaniye ndamubwira ngo naze numukozi w'ima mwari muko nyamashi cyane mugize ngo nesheri numukozi w'imana reka haguruke abapepere gusa azabaganiriza ikindi gihe icakora na sheri nzamubazanira ndabyemeye kandi mbyemereye ku ruhimbi imbere ya kamera sheri nzamuzana
Mugenda mumubona kuri social media chaka ko muzamubona mudashizemo amamega. Banza mvuze ikinyaruhengeri. Chaka ko muzamubona mudashizemo mega. Noneho rero munyemerere dufite iminota mikeya kuko nabibwiye abayobozi mu rugo mfite abashitsi nuko nanze kwica gahunda ntabwo nkunda kwica gahunda nagize abashitsi bantunguye kandi numva ko ari ngombwa ngo nze nkorere n'Imana. Rero muri hanganira iminota mike tugiye kumarana kandi ndabizi neza ko nta minota mikeya imbere y'Imana. Munyemerere ntabwo turaje kureba isanganyamatsiko mufite muri uku kwezi. Turasoma mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Yohana. Turasoma ibice bibiri umurongo wa mbere nidushaka turamanuka hepfo gatoya tugeze ku murongo wa gatanu. Ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Yohana ibice bibiri umurongo wa mbere aravuze ngo ubukwe bw'ikana. Ku munsi wa gatatu hacujwe ubukwe ikana y'i Galilaya kandi nyina wa Yesu yari ahari. Kabiri Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe. Chaka gusoma kuri umurongo wa kabiri ni umurongo uryoshe. Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe. Ku murongo wa gatatu nuko vinishize nyina wa Yesu aramubwira ati nta vino bafite. Kane Yesu aramubwira ati mubyeyi tubigendanyemo dute igihe cyanjye ntikiragera. Gatanu nyina abwira abahereza ati icyo ababwira cyose mugikore. Amen. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti dufite Imana idusubiza agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira nte dufite Imana idusubiza agaciro kandi burya ibyo kutwambura agaciro biba bigihari. Hanyuma ndashimira umugabo witwa Yesu. Uyu Yesu ahageze bari kurira afata amarira akayabika akabahereza ibyishimo. Muvuge ngo nibyo. Aha ni Kana. Ikana abahanga bavuga ko wari umugi w'ubukerarugendo. Kubera iki? Bavuga ko habaga amasoko aryoshe, habaga amazi aryoshe, hakabaho n'inzu ndangamurage. Nukuvuga ngo Ikana wari umugi ariko w'ubukerarugendo. Mu yandi magambo hari heza kandi kuhagera byari bihenze kubera ubwiza. Hajaga abantu bagiye mu bukerarugendo. Hanyuma rero ubu bukwe dusomye muri Bibiliya ni umusore wari ufite ubukwe. Uyu musore ategura ubu bukwe ariko yizeye ko muri ubu bukwe akwiye gutumiramo Yesu. Aravuga ngo kugira ngo ubu bukwe buzatandukane n'ubundi bwabayeho koko mu mufuka wanjye nta kirimo, ariko uwo ngiye gutumira wafata ibitariho akabihindura kubaho. Nibyo koko Ikana harahenze, ariko agaciro Yesu afite gahenze cyane kuruta Ikana. Ikumva mfashijwe. Mbese niba ushaka kwirinda igisebo tumira Yesu mu buzima bwawe. Niba ushaka kuzabaho uhangana n'ibihe ibihe ukabisuzugura nutumbira Yesu uzabankawe bose bazamenya kubana nawe hare kubugome bitabe Yesu. Uyu musore ategura ubu bukwe ariko atizeye imbaraga ze
ahubwo aravuga ngo muri invitation nyinshi nzatanga hari imwe irusha izindi kugira agaciro iyo nzaha uvuga bikaba yategeka bigakomera niba ushaka kubaho unyura mu gisaba ariko ntusebe saba abantu baranyumvise uca mu gisaba ariko ntusebe tumira Yesu mu buzima bwa ubuzima bwose arimo aburinda gukorwa n'isoni umusore yandika invitasiyo aha abantu usomye ati buzabera he kandi bati ko turi kubona ari kano uyu musore mutwibutse hajya afite akahe kazi abandi bati nta kazi tuza afite ahubwo yirirwa kuri kanyarira ari gusengera ibishaba murabizira ibishagari intuzi ibikoni hirirwa ari gusengera ibibabi ngo ni amadolari hirirwa ari kwangiza muzeze wangangiza mugira urute bati harya yiza nga abandi bati ntabwo twigeze tubona afashe ibitabagiye ku mashuri hajya asaba abandi bati twumvaga ngo se yamubyaye kera aramujugunya cokora yirirwa mu masengesho abonye invitasiyo bati dore umutipe ugiye guseba we ikana arahazi buryo kihahenda ninde wamushutse abandi bati twamugiriye inama aravuga ngo yibitseho nza turamubwira ngo yaje ku kinamba agashyira amahema hariya ku kinamba aravuga ngo azaje muri convention tumubajije icyo yiringiye aravuga ngo yiringiye imbaraga z'imana ishobora byose tumubajije ba nyirasenge araririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda nange nzaba mu mahema yawe tumubajije ngo nyina azamutwerera ngahe avuga ko nyina yamubyaye mu ikinyendaro avuga ko elapela tredesas Yesu ari we wamubwiye ngo niwe se w'imfubyi tumubwiye ngo wabujana kukamonyi aratubwira ngo ntiyaje mu ntara yarasenze noneho abanye mbitasiyo batumva nta gahunda nari mfite yo kubutaha sinda namutwerera atazayitwaza akayaheraho nge nzagenda ngiye kuvumba no gushungera kuvumba ni ikinyarwanda kiri kumvikana noneho bituma abatumirwa baboneka haboneka n'abashungerezi haboneka n'abavumba mbabwire ko kandi burya mu bukwe abavumba nibo bagira menshi nibo bavuga menshi kubera nta mbabazi baba bagufitiye ntabwo baba bagutwerereye baba baje kugukoba ariko ndashimira Yesu ubuzima bwose arimo ndafashijwe ubuzima bwose arimo aburinda gukorwa bantu ngo baza mu bukwe ariko umubare mwinshi ari uwabaje kumuko reka nguhanurire ufite abantu bakwiteze ariko reka nkubwire umubare w'ibanga wo kunesha abakwiteze reka mpanure ni ugufata Yesu ukamucengeza mu buzima bwawe Yesu ni byose umufite ntacyo wabasha gukena tugiye iwacu mu ijuru abacuranzi bananiwe se gusingiza umucunguzi Maranasezumwa nawe
abandi bari mu nzira muze misigara haleluya abantu baraza bakaje baranoshana bati nawe yarakwandikiye undati nubwo atananyandikiye narebye kuri invitation ya wawundi basenganye mbonye handitse ngo tuziyakiririkana nabwandi uyu mutipe nshingiye ku mapataro yambara shingi ukunta dahindura ahora yambaye suppress imwe nabwandi nzaja kureba uko araseba hanyuma abantu baba benshi twasomye ubu bukwe nyina wa Yesu yaraburimo ndetse Yesu ngo bari bamutoye we nabigishwa ico nkundira Yesu iyaje mu buzima bwawe ntabwo aza wenyine ntabwo aza wenyine agira abandi vuga ngo arabagira arabagira ababyaza b'amasezerano Yesu ashimwe hanyuma rero kubera abavumba babaye benshi vino ngo ibirashize baratangira bati hano nta bushera nabatatwereye we fanta ndazo abari muri service batari ko turi no mu nama twara mubaje ngo afite amakesa ngaya araririmba ngo iby'Imana ikora tumubaje jinsi zaba ziri mwubwo bukwe araririmba ngo na kera bakwiringiraga tumubajije amakarito y'amazi araririmba ngo kuko umwami Imana izantabara kuko umwami Imana azantabara nico gituma ntamwara nico gituma mu maso hanjye hakomera nk'urutare yewe ndikumva mfashijwe abari muri service batwara bivuze tumubwiye ngo afite imiceringa niki atubwira ko kubaho kwe ni Kristo no gupfa ni inyungu tumubwiye ngo iyo yikopesha ahitarimba ngo we ni umukristo azahora ariwe none dore vino zirashize batangiye kongorerana abavumba rero bagira menshi bati twanarabivuze yiriwe mu masengesho reka nkubwire amasengesho tuyasenga ari amagambo dusubizwa ari ibikorwa ashobora kutagira umubyizi ariko amasengesho agira umusaruro amasengesho arabikika ndafashijwe uyu munsi ushobora gusenga wagera mu rugo kaburara ariko hirya y'ejo uzarya ugaburire n'abandi amasengesho arahunikika ikumva mfashijwe pe ari nziko ntararenze iminota 20 ariko ntimwandenganye aho gutinda mu bitaro tuzatinda mu rusengero abari baje kumukoba no kumwishima hejuru batangira kunoshana bati areguriya n'ubundi yavutse ari kinyendaro bandi bati twebwe turamuzi na primaire yaramunaniye reka nkubwire bareba kubiboneka ariko Imana wakurikiye ifite ibitaboneka igihe bari kongorerana n'abari muri protocole bayobewe icyo bakora nyina wa Yesu ngo yarabwicayemo aravuga atari aba bantu baza umugabo wicaye muri ubu bukwe buriya ibyo barimo barabizi biteze uriya musore ngo arakorwa n'isoni ntibazi ko yatumiye umwami w'abantu ariko mana twebwe impamvu mu rusaku twicecekera ni uko tuzi umugabo twakurikiye uwo ari we abagushwa n'ubusa bagushwa n'ubusa twebwe turamuzi ni umugabo wadutoraguye baradutaye ni umugabo wambika abambaye ubusa ni umugabo uguha agaciro ibyo kukwambura agaciro bigihari ni umugabo waduhaye kwitwa abangaba turi bo Mariya ngo ahamagara abahereza ati sorry atarahamagara abahereza ngo aragenda yongorera Yesu aramubwira ati areka vino yashize muhungu wa
vino yashize. Yesu ngo amubwira ijambo rikomeye, aramubwira ngo mubyeyi, tubigendanyemo dute, ku igihe cyanjye kitaragera. Mariya yarazi Yesu neza, aho atari kose rwa ngo igihe cye nticyari cyagera ubundi ko akozwe mu gihe. Sikaba abantu batari kunyumva de. Mariya ati ndamuza akozwe mu gihe. Uyu ntabwo yavutse nk'izindi mpinja, yavutse ntaryamanye n'umugabo. Uyu nguyu yamvuganiye ari mu nda. Uzi ko Yesu yigeze avuganira nyina ari mu nda? Kankavuge murangurira ibombo ryo kugati. Ni ukuvuga ngo Mariya amaze gusama, marayika Gaburiyeli amubwiye ko agiye gutwita, nuko agahita asama. Mariya yari asabwe n'uwitwa Yozefu. Yozefu aba yabimenye. Abantu bari kumubwira bati niko Yoze. Tukubwira ngo saba nyirabishababa, ukavuga ngo Mariya niwe munyamasengesho wabonye. Tukubwira ngo Mariya ahoza ibitambara mu mutwe, saba ntuza ni umwana ukeye, ukabyanga. None arakigukoze. Yozefu atabazi mubashe. Sheri ndamuza arakijijwe. Baticeceka kijijwe kisi katwite. Yozefu ati ndashwanyaguza naritagura ndamenagura ndubika ndasandaza. Nejo bundi twari turi kumwe mu yirindwi. Sheri ari mu masengesho n'uyu munsi. Toka! Bati turi kukubwira ko yatangiye kwambara mariniyeri. Noneho Bibiliya ivuga ngo Yozefu yari umukiranutsi. Reba hano nguhanurire. Kwifurije kuba umukiranutsi kugeza ku rwego utangirwa ubuhamya. Ubuhamya ni Imana. Kwifurije kuba umukiranutsi kugeza ku rwego Imana ari ikwirata. Abantu bagukunda bitewe n'impamvu. Nuri mu muhamagaro akenshi abera ikibazo batarahamagawe. Kakantu murakumvisera. Akenshi umuntu uri mu muhamagaro abera ikibazo batarahamagawe. Kandi umuntu uzi yajya abatahazi bibwira ko yayobye. Noneho Yozefu aravuga ati sheri ishobora kuba ari umugambi w'Imana, reka mubengerwe hishwe nte kumuha rubanda ngo igihe akibitekereza. Bibiliya ivuga ngo nuko marayika w'umwami Imana amubonekera mu nzozi. Aho uzasoma hose ngo marayika w'umwami Imana ni Yesu. Yari ari mu nda nyina mutwite, amenya ko nyina agiye guseba. Ko rero muri kumwe mu kiganza umubwire ngo abimenya bitarabaho. Amenya ko mama wagiye guseba, aravuga ati mama ntabwo araseba ari mu mugambi. Arangije ava mu nda ya nyina agenda ari mu mwuka, aragenda abonekera Yozefu mu nzozi. Aramubwira ati umva Yozefu, witinya kurongora umugeni wawe, kuko inda twite ntabwo ari iy'ubusambanyi, ahubwo ni iy'umwuka wera. Mariya rero yari azi imbaraga za Yesu. Haleluya! Mariya yari azi uko Yesu yirwaniriye. Buriya hari ibitangaza Yesu yakoze akiri muto bitigeze byandikwa. Muranyumvise? Buriya Mariya amaze kubyara Yesu, nukuvuga ngo Herode yamaze kumenya amakuru, ahita yigira inama yo guhiga Yesu ngo amwice. Yesu rero arongera abonekera Yozefu na Mariya, kandi ari uruhinja, arababonekera arababwira ngo nimuhungishe umwana na nyina kuko Herode ashaka kumwica. Yozefu afata Mariya na Yesu arabahungisha. Abahanga bavuga ko bari guhunga banyuze mu murima abantu bari kubiba amasaka. Yozefu na Mariya na Yesu bahatambutse amasaka ahita yera. Noneho Herode nawe yarabakurikiye ashaka kwica Yesu. Araza ageze hahandi kuri wa murima asanga bari bari kubiba amasaka baraho. Arabwira ati niko nta mugabo unyuze hano n'umugore bafite n'agahinja. Abandi bati reka twibuke neza. Ati vraiment so. Naho Yesu nawe yahise abakora ku bwongo. Abantu ko batari gufashwa ndabagirande. Imbaraga za Yesu zirenze uko tuzivuga. Wehu zivuga ukurikije kuzufite. Ariko imbaraga za Yesu
zirenze uko tuzivuga. Imbaraga zifata ubusa zigahinduramo ikintu gishitse. Imbaraga ziri hejuru y'urupfu. Imbaraga ziri hejuru y'ibyiyita ibinyembaraga. Muje mumuvuga mwumva ko aremereye. Yesu ni umugabo w'intwaro. Hanyuma Yesu yabakoze ku bwonko bari bari kubiba amasaka baratangira bati umwe agahita kubita undi nkokora ati witekereza cyane nturi kwibuka ko banyuze hano turi kubiba aya masaka unda tuzi ko mbyibutse koko ico gihe twari turi kuyabiba Herode ati ngwiki bati turi kukubwira ko uwo mugabo uvuze n'umugore we ndetse n'akana banyuze hano turi kubiba aya masaka Herode ati burya bambwiye amakuru bayambwiye nabi niho yahise ategura genocide yo kwica abana bose b'abahungu muracari hano muracafashwa dutahe se hari nibindi bitangaza Yesu yakoze bitanditswe kuberako yarakira umwana hanyuma rero Maria we yarazi imbaraga za Yesu avuga ati aba bantu bari kwitonganya ngo umusore yayobye bazi uwo yatumiye bazi ko muri invitation yatanze hari imwe irusha izindi kuremera yahaye Yesu arangije abwira Yesu ati mwana wanje Dovino yashize Yesu ati mubyeyi igihe cyanjye ntikiragera kubera iki Yesu yatinyaga abayuda cyari kizira ko umugabo cyangwa se umwana w'umuhungu avuga ataruzuze twanyuze ku masakarera hari nibindi bitangaza yakoze icari bubabwire ndikumva mfashijwe icari bubabwire cyose mugikore mu yandi magambo mvitasi imwe ni itumye udaseba uziko tanyumvise muri benshi wizeye urokowe na Yesu utarobanura ku butoni utana niwe wamukomera mashi Yesu rero arangije ariko mana aho ndafashijwe neza neza arangije abwira abahereza arababwira ati mugende mwuzuze muvomeze ari amazi mwuzuze intango mugende mudaha amazi mwuzuze intango kandi bati twari tuzi ngo ni nibihamba yarakora mugende muvome mwuzuze ziriya ntango izo ntango Yesu yavuga ngo basuke mwamazi bari bazikarabiyemo kwa kundi abasilamu binjira mu musigiti bamaze gukaraba kwa kundi muri corona twinjiraga mu rusengero tumaze gukaraba izo ntango bari bazikarabiyemo mu yandi magambo zari zirimo umwanda abakarabiyemo tembo samona n'izindi ntazi uretse kubundi kuzimenya noneho rero Yesu aravuga ati mugende muvoma amazi mwuzuze ziriya ntango wagize ngo haraba na pinzi kubera iki iki gitangaza Yesu yagikoze yiyicariye aba bantu ntabwo banyumvise iki gitangaza Yesu yagikoze yiyicariye kora mugenzi mu kiganza mbahanurire ibyawe Yesu abikore yiyicariye iyo bikoza yiyicariye aba hakujya ntibamenye uko byagenze mbese agikora yiyica baba kabana ngo ikigeragezo kiracahari naho we yagikoza yiyicariye yagihereye muri fonda yagihereye muri fonda sio ibyawe Yesu abihere muri fondasiyo kandi ategeka yiyicariye ategeka yiyica hagara yabikarongi bamubona abitegeke yiyicariye ikumba mfashijwe abitegeke yiyica noneho haravuga batariko rero katuje kuvoma amazi ariko Yesu nawe agiye guseba ndagira ngo nkubwire ko Yesu adaseba ibyo akora arabizi akizi igisebo ntabwo yaseba arenze igisebo ntabwo yaseba baragenda baje kuvoma bari kwivovota bati reka turebe yego aya mazi amasoko y'ikana araryoshe ariko se turayasuka kwa biriya bisabune
baragiye baravomye bari kwitonganya bati mureke turebe ukuntu agiye guseba humura ubwo atagipfuye nawe ntabwo gipfuye ibigutegereje ngo urase babireba kubiboneka byo birahari akira ubuhanuzi buvuze ngo sinzaseba ndi kumwe na Yesu wowe utarasebye Yesu mutaramenyana uyu munsi Yesu mwamenyanye ntabwo gisebye wowe utarasebye utaramutumira mu buzima bwawe uyu munsi wamuhaye invitation hari abantu bamuhaye invitation hari abantu bamuhaye invitation ntabwo gisebye izindi zata agaciro iyo wahaye Yesu gise agaciro baravoma bavuga ibana basukamo arangije aravuga ati dahe niko yavuze yicaye mudahe nta nubwo abanje gusenga kubera ko wakozwe mu isengesho ubwe ni isengesho komana niba hari iterano rindyohe iri naryo riri shuti yanjye wowe wowe mama wowe amariru urira mu mwibanga imana irambye ngo ije kuyaguhoza ni imana yakuzanye ikuye ikibazo gikomeye mu nda yawe kandi umugongo wawe imana iwukijije batarawubaga wabyumvise wari kuzabagwa ndetse kandi ukava ku iseta wamugaye ariko ntabwo bikibayeho bwije ngira mugenzi mukore mu kiganza umubwire ngo humura nawe imana irakuvugaho Njenge kona mbona buri wese ari guhabwa buje kandi buje mbona ntabwo iri kurangira nabona giri kwaka ariko ntishire numva ijwi rirambiye ngo nimbabwire ko imana ibahaye ibitazayonga nka buje ahubwo bikomeje kuzura ico musabwa no kuyiringira noneho rero simuracyari hano muracafashwa aravuga ati ni mudahe bati ko atanasenze ari atari ko abantu ntibazi uwo ari we akozwe mu isengesho ngo baradaha bajanira umusangwa mukuru bavuga bati reka asome ari we umunenga umunenga ni ikinyarwanda kiri kumvikana ari we umugaye yewe none hagiye kumwara umusangwa mukuru mu gusoma ati bati ko ntasese muri kugira ati nimugira iseseme mwebwe mutazi byari byo bati nta bintu biri kuno kuri ko mbati reka dahubwo biri kujyoherera bategereza kwaramukogwa bakabona ahubwo ari kumira kongera akagotomera bati niko kwakomeza gusoma cyane atahubwo munzanire uwo musore mumubwire ngo nazi hano uwo mukwe mumuzane hano arangije ngo aramubwira ngo musore we wa mukwe we uri umuhanga abandi babanza iziryoshe abantu bamara guhaga bakazana izibishe ariko ubukwe bwawe buratangaje ubukwe bwawe buratangaje nta kindi gitumye bagutangarira ni uko watumiye Yesu mu buzima bwawe abatumiye Yesu haleluya abamuhaye invitation haleluya abakimufitiye icyizere haleluya nusha kwaguruka utere haleluya musangwa mukuru avuga ngo natashe bwinshi uyu munsi ubw'uyu musore haleluya tariringa imiryango akiringira umwami w'abami watesheje agaciro agahanga amaso ukiza aidokesa venodrenesanse watesheje agaciro bari baye bizi ko bafite agaciro mu buzima bwe agahanga amaso ufite agaciro hamubwiye ati ubukwe bwawe burantangaje nabera natashe bwinshi abashungerezi bati natwe duhe habwiye ati sinari nahage biraryoshe da ati natwe duhe mani tubabariye amagambo menshi ntabwo twamenye ko uyu musore burya yazigamye bazatangara nibabona ibikoretse
Mbere yawe mana niho mbonera amahoro ibyari imisozi uhindura amatawa kugubwa neza nkaguhimbaza mukiza imbere yawe mana niho mbonera amahoro aramubwira ngo abandi babanziza iryoshe abantu bamara guhaga bakazana izibishe kugira ngo abantu batahe ariko wowe ukoza agasha nabera nabera ukoza agasha ubwo abaministri narabutashe ubwo abadepite narabutashe ariko nsanze watumiye urusha abo bose agaciro ati ngo wowe wabangiza iryoshe uherutse iziryoshe kurushaho abari baje kureba bararebye abari baje kumukoba baramukobye ko rero muri kumwe mu kiganza umubwire ngo dufite imana idusubiza agaciro ibyo kutwambura agaciro bigihari iryo jwi wumva rikubwira kuzaseba ribwire ngo namenyanye n'umugabo ukize igisebo aba bakubwira ngo uzamwara babwire ko amenyanye n'umugabo ukize kimwa haleluya kubwira ngo byararangiye babwire ko amenyanye n'ufite itangiriro akagira n'iherezo ndashimira Yesu reba hano dusoze minota irarangiye reba hano dusoze Yesu ni umugabo mwiza iyo umaze kumwakira akubera uburyohe murabyumvise Iyo umaze kumwakira akubera uburyohe uza mu rusengero warasiritse iryinyo kurindi wahura na Yesu gaseka uza warabuza urubyaro wahura na Yesu kabona urubyaro uzura rudasinziriye wahura na Yesu akaguha ibitotsi ni umugabo mwiza uza uri sakintu akakubera byose ariko saho gusa birangiriye hirya y'ubu buzima buryoshe bwo guhura na Yesu hari ubundi buzima bwo kuzicarana nawe mwakire neza ijambo ry'Imana izi ntango zari zirimo amazi mabi zirashushanya et d'autre le lie ibyaha byacu aya mazi yamenweho I get his name Ibyari imyanda bikaryo nibyaha byacu Yesu yemeye kwikorera abari abasambanye umunsi niba bari kuramya ndikumva mfashijwe abari baravutse mu bapfumu uyu munsi ni abakozi b'Imana abibaga amatelefone y'abandi uyu munsi niba bahabwa akazi bakaverisa ku munsi uzajya kubona umuntu arahagaze ati njye nari umusambanyi ariko Yesu yambabariye ibyaha uzajya kubona umuntu ambwira ati njye nari umwicanyi ariko amaraso ya Yesu yakubitanye n'ubwicanyi ubwicanyi butagaciro nicize intango zashushanyaga ibyaha byawe ibyaha byanjye byasutsweho amaraso ya Kristo muracyari hano cyangwa dutahe haleluya Iyo umaze kwakira Yesu utungura abantu baravuga bati asigaye yisiga yahe mafuta hari umuntu wigeze kumbwira ati nkunda wagira intoki nkaguce nta kindi ni amaraso ya Kristo abari banzi kera baba bari kumwe bati ni wowe cyangwa ni ukuvuga ngo aho gusaza ndi kugenda ndaba umwana Ejo bundi umugabo wanjye avugiye ku ruhimba avuga ko agiye kunkwa ubwa kabiri. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Amashi.
Maguru ke dusenge. Maguru ke dusenge. Ibyaha byacu niyo mpamvu kenshi abantu batwibeshaho niyo mpamvu kenshi abantu badusitaraho bari batuzi kera turi za ntango bakarabiramo bari batuzi kera karandezi wacu zikitunukaho bari batuzi kera mu gisakuru cy'abanyagakuru ariko amaraso ya Yesu ngwamenwe kubyaha byacu twebwe abari babi mwakire neza ijambo ry'Imana wabonaga uri kurebana n'igisebo wabonaga igisebo muri kurebana wakabakabaga ukumva igisebo uri kugikoraho ariko reka nkubwire urokowe na invitation wahaye Yesu baguteze iminsi mu kazi ubona byaranze waradepoje barakwirengagiza bareba ku mashuri bareba ku biki ariko umva reka nkubwire ibyo ubona byari bisa n'igisebo Vitasiyo imwe vuga ngo ni imwe ubundi Yesu niwe dukeneye mu buzima bwacu abantu nibakubwira ngo bye uzababwira ngo Yesu utanga abantu turacyari inshuti nikumva mfashijwe we Agasura dufite ni Yesu Ibi byishimo dufite ni Yesu Batwibaza ariko barahebye Hahirwa uwacaniwe n'Imana Kuko uwacaniwe n'Imana Iranamwenyegereza Mana wangiriye neza Mana nanjye ndagushima Ho vitasiyo imwe niyitumye udaseba niyo itumye udaseba zamuri kiganza ngusengere wabonaga uri kurebana igisebo wabonaga igisebo kiri kukurunguruka ariko humura byari bisa n'igisebo ariko burya ntabwo gisebye muranyumvisera Zari bisa n'igisebo ariko ntabwo uzaseba Mwiri teraniro harimo umuntu utari wakira Yesu kumwami n'umukiza umuntu utarabatizwa mu mazi menshi cyangwa ari warabatijwa gasubira inyuma wumvise iritangazo bivuga ngo vitasiyo idukiza igisebo nimwe twahaye Yesu utarakira Yesu azamuri kiganza musengere ku munsi mubi Yesu ni uturokora twabuze inkwano Yesu ni utanga inkwano badusese Yesu adukiza guseka badukobye Yesu adukiza gukobwa zamuri kiganza niba urimo ngufashe gusenga umuntu utarabatizwa cyangwa ari warabatizwa gasubira inyuma uvuze ngo Yesu nanjye nemeye kuguha invitation zamuri kiganza ngwino ngufashe gusenga toshela feta Yesu niwe nishemo nyambere yungiro nacangura wa mahoro nyambere yungiro umwami umwami nitare gasa ateko pefa ikomeye ibiganza
umaziki hamahirwe agucika uyu munsi ubare iminsi 37 guhera uyu munsi uge guhura n'umugisha utazongera kwako mbonye marayika aguhereza kiragi kanzu bambara ba defense yajya bakita ngo iki ntabwo nizi icongereza cyane rero noneho rero mbonye ucyambaye kandi mbona afite ibirori imana irambwira ngo mumbwirire ngo bikuwe mu mvugo bishizwe mu bikorwa gukizwa gukizwa nitwe bifitiye inyungu gukizwa nitwe bifitiye inyungu nta handi wakura amahoro papa za muri kiganza wowe mbonye uri kurwana n'imbeba nini cyane iyi mbeba wari uri kuyikubita ikakwihisha urwanye nayo mbonye urwanye nayo hagati y'imyaka 9 topeska lohe pais komana mana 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 hagati y'imyaka 5 kugeza ku myaka 9 mbonye inzoka yarakuzengereje ariko ubu ngubu uvugana n'ima ntabwo ari njye uri kuvugana nawe uri kuvugana n'ima mbonye uhawe umuhini yambe burayikubisira pfuye n'imana akurokoye urupfu wowe wageze mu mvuvamo tela aseli gote ahawe haba hararangiye imana yanze kugenda ukarimbuka uyu munsi upfuye wabona ubugingo nyakubahwa mushumba urabizi turi inshuti nyemerera uze usengereza intama reka tubasengere uwiteka mani ikomeye mani ihambaye data wa twese uri mu ijuru abana bawe ijambo rikavuga ngo abo Kristo Yesu nateka bazacirwaho ngo kandi byakira biba bishize kera haba hararangiye ibyaha byabo barabibariwe mwami mu izina rya Yesu bawe nabo ubarinde ubagakiza kuzuye ubashawashe guhamya none niteka ryose amen mana turagushimiye tugushimiye ko witwa ndiho kugira ngo tumenyeshe kuzi byose haleluya abantu bawe biriwe imbere yawe kandi ijambo ryawe riravuga ngo umuntu uzerekera ahera hawe agataka agipfukama uzumva amen topeli fo endrome testi fo haleluya twizeye ko wamaze kudutandukanya n'ibyadukurikiraga amen kandi buri muntu wese umuhuze n'ikingenzi umuhuze n'igifatika mu izina rya Yesu abaje bagushaka bakubone turasenze ngo marayika ushinzwe amashimwe yandike haleluya yandike aba bakobwa yandike aba babyeyi yandike aba basore n'abapapa mu izina rya Yesu twatuye impinduka kuri uyu musozi haleluya mu izina rya Yesu kandi ndagushimiye mana ndagushimiye ko hari bizima bwa bamwe bwari bwapfuye ariko uzuriye muri riteraniro hari amadosiye wongeye guhesha agaciro haleluya hari ibyari bidufiteho ububasha wambuye agaciro ubiduhayeho ububasha ijambo rya ryarambwiye ngo abayuda bakiyiriza bagisenga bagipfukama ubwo abanzi babo bari bafiteho ububasha bagisenga ngo itegeko n'iteka by'umwami birahinduka turasenzaga aya masengesho agira impinduka turatura impinduka mu izina rya Yesu turazingazinga amateka mabi mu izina rya Yesu imbaraga zaturwanyaga turazinanije mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye ko uzanye ububyutse urakoze urahangaha kuri uyu musozi kapitala bonefo ndagushimiye ku bw'uyu munara uyu munara muremure mbonye muri rite haleluya kandi nabonaga abantu bose bawitegereza urakoze mwami urambwira ngo n'abari kure baje bakurikiye uyu munara icyubahiro ni icyawe urambwira ngo ni ubu byutse usutse kuri iri torero niba nyiri itorero uzanye igiterane kigaragara gifatika urakoze urakoze ukuye ibishoboka mu bitari kuzashoboka hari ubuzima uzinguye urakoze hari indwara ukijije urakoze hari ibintu ukuzanye hari imanza uburanye hari imigongo ukijije mu izina rya Yesu turukomeye amashyi uyu muntu umaze igihe kirekire ababaye afite imishinga yari imaze gusohora ariko urambwiye ngo biremeye haleluya
Hallelujah. Amen.